이모랭게.com 인기에서 고란가 힘. urabona yuko ikazahuye n'ikibazo ikazaranyazwe n'izisigaye noneho zabuze ubwatsi ahari ubwatsi ni hariya noneho hari force negative zizinyaga buri munsi noneho rero ugasanga nazo ko zirapfa umunsi uratera intambwe 50 ugahura n'inki 10 zipfuye urasanga zose zaryamye neza icyo nicyo kibazo urabona nawe ubutaka ko bumeze ahantu harashize ariko turasaba leta kuko yaba byari bishobose leta ikumva kwari kujana nazo no kazi kaja mu bwatsi none kazi sikirize kuko tuza tubivuga igasikiriza abantu n'ibintu ariko inga kuzirapfira mu maso ya leta kandi zashize zisigaye ntazo kuko inga zirapfa buri munsi kandi zishwa n'inzara zari zimenyereye kurya ni nayo mpamvu tuza tuvuga kuko tuba twaragize elevage astabilasiyo ariko noneho zino kazi zisigaye zitamenyereye elevage astabilasiyo kuba ziri hano ziyamenyereye noneho imbuna kubura ubwatsi ngiki kibazo kandi niyasigaye ntayiriho kuko zose zamazwe neza Engineer Bigabo turashaka kumenya nimba ibiro by'ubworozi muri komine ya Mirembwe bushobora kuba bufite umubare w'inka zimaze kunyarwa cyangwa se nimba mufite n'inka zimaze gupfa umubare w'inka zimaze kunyarwa n'izimaze gupfa zose twagishyize hamwe kuko zose ni ibibazo bimwe iyo hataba intambara zino nka nziza zarashize kuko hari zishwe n'inzara hari n'izanyazwe urumva rero hamwe n'izanyazwe zose n'izapfuye turabara umubare w'ibihumbi 200 na zaidi ariko kuri uno munsi wa none izanyazwe dufite ibihumbi 10 n'abitandatu urumva birenga rero urumva kuko n'ubuze cyaheze kumaze ikanyakwa urumva se twarangiza umubare gute ariko umubare dufite kuri none n'abantu banyazwe n'uwo mubare usaga ibihumbi 16 umubare w'inka zimaze kunyagwa muri intambara y'ubunyine cyangwa se muri za ntambara zose n'uhera mu kwezi kwa gatatu ukageza kuri none kuri uno munsi iyo minsi yose inka zimaze gushira kandi muri Congo ino territoire cyangwa se ino plateau cyangwa se imisozi miremire niyo hari inka nyinshi kuko ino mu kumisozi miremire twabaraga twagiraga iresansema twakoze muri uyu mwaka w'ibihumbi 334 rero urabona kuko niho hari ubworozi hari inka nyinshi nitwe twarimantaga nka maprovensi atanu twa inka zacu zajaga Kindu zajaga Salamabira zajaga Katanga nitwe twarishaga Misisi nitwe twarishaga za Baraka nitwe twarishaga maprovensi presque atanu ariko noneho kuri uno munsi wa none urabona inka zashize kandi ziririya mu mashamba nizo rero bamayimayi batunze bazitungiye inganji bazitungiye iriya mu bibira by'itombwe n'ahandi n'ahandi ariko bazinyaze banyirazo n'ubu banyirazo bari hano mu Minembwe ntibafite icyo barya ntibafite icyo banywa noneho babuze icyo bakora nta nasoko dufite urumva n'ibibazo dufite kubera ubworozi kugeza ubundi muri atora abantu bashobora kuba bagenda ngo baganire na General Tony ku bijyanye n'ikibazo cy'ubworozi na Minembwe baraganiriye bavuga kuko azasekwiriza abantu n'ibintu ariko biratinze inga twari tuzi ngo barazifatira hafi ndizaba zifatirwa hafi ibintu tubibona mu rujijo kabisa kuko ubworozi ndibwari kure kuje urwenge si kure aho ziri ni muri leta ariko twashaka kuko bagomba kuramiriza izo kazo zabo zaro imurenge.com